Umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yagiranye ibiganiro n'urubyiruko rw'abanyeshuri biga mu ishuri ryisumbuye rya Saint Ignace. Ni ibiganiro byibanze ku butwari bwaranze ingabo zahoze ari za RPA ku rugamba rwo kubohora igihugu. Mbabazi Dorothy na Byron Ndayambaje. Ni ibiganiro byibanze cyane ku mateka y'urugamba rwo kubohora u Rwanda. Umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yagarutse ku mateka y'ubuhunzi aho abanyarwanda batari bafite ijambo mu bihugu bari barahungiyemo, maze abwira urubyiruko ko rufite amahirwe yo kuba bafite igihugu gitanga amahirwe kuri buri wese. Ubu dufite igihugu cyiza cyarabohowe, buri muntu wese abayumva yisanzuye afite amahoro ahabwa ibyo agomba guhabwa. Umunyeshuri nkamwe ahabwa care agomba guhabwa, yigishwa uko agomba kwigishwa, ahabwa amahirwe, ayo mahirwe ashobora kumugeza aho ariho hose. Bamwe mu rubyiruko bavuga ko nyuma yo kumva neza amateka n'ubwitange bwaranze bamwe mu Banyarwanda, nabo biteguye kugera ikirenge mu cy'intwari zababanjirije mu gutuma u Rwanda ruhora rutekanye. Ubu nk'intambara yanjye ubu ni ukwiga nkatsinda amasomo, maze ahesha ishema igihugu cyanjye cyose. Yijeje ko umuyobozi agomba kuba agira ubupfura, agomba kuba agira ikinyabupfura, umuyobozi agomba kuba agira umurongo agenderaho, umuyobozi agomba kuba afite icyo twita selflessness cyangwa se icyo twita kutikunda. Nakuyemo yuko kuba tugeze aha ngaha muri aka kanya ari uko hari abantu batwitangiye, hari abantu baguye ku rugamba ku bwacu, hari n'abandi bakomeje, kandi ibyo byose yari ubwitange, ari n'ubutwari, kandi yuko nkatwe nk'urubyiruko dukwiye kuba twabikomeza kugira ngo abazaza nyuma yacu nabo bazashobore kubaho ubuzima bwiza nk'uko tubayeho. General James Kabarebe kandi yasabye urubyiruko kudasesagura, avuga ko kugira ngo urugamba rwo kubohora u Rwanda rushoboke ari uko ibikoresho bike byari bihari byakoreshejwe neza. Inkotanyi zabaga zifite bikeya, ari amasasu yabaga ari make, ari imbunda zabaga ari nkeya, ari ibiryo byabaga ari bike, buri kintu cyose cyabaga ari gikeya, leta ifite byinshi. Ariko inkotanyi icyo zakoreshaga bikeya kugira ngo bibageze kuri byinshi. Uru rubyiruko kandi rwabwiwe ko kugira ngo bazageze u Rwanda heza ari uko bakomeza kurangwa n'ikinyabupfura ndetse n'imiyoborere ikwiye mu byo bakora byose. Mbabazi Doros, i Kigali.